Filime yacu y'uyu munsi, munyemere twitangire aha ngaha. Dutangiranye tubona igitente bagishyize mu muhanda, abapolisi nabo hano barimo bararyamye, bararyamanye. Aha ngaha bakwereka hari akandi kana nabwo kagiye ute kagenda. Reka nkubwire ngo iyi filime igiye kuza ihereze abantu amasomo. Niba utazi yuko uri buze kuba wafatira amasomo aha ngaha, ino filime rwose nakubwira ngo nushake uyikuremo wikomereze, kuko iyi filime iraza kuba yaguhereza inyigisho zitandukanye, kungura ubumenyi, ikubwire ko niba uri mu kazi cyangwa se niba utari mu kazi, mbese nyine igihe uri mu kazi kora akazi, igihe utari mu kazi nabwo nyine uve mu kazi, kuko iyi filime irimo inyigisho nyinshi cyane, nyinshi cyane, nyinshi cyane. Aha ngaha twatangiranye n'umushoferi. Aha ngaha yaravuze ati: "Nta muntu ngonze imbere ra." Ati: "Nta muntu ngonze imbere." Ati: "Birashoboka ko naba nagonze imbere umuntu." Ariko aha ngaha bahita bakwereka abapolisi bari hariya binyweraga inzoga, bagize no mu bintu nyine byo kuryamana, bakanywa amayoga. Uyu mugabo aravuga ati: "Ese akana nari mbonye aha ngaha kanyuze he? Akana nari mbonye aha ngaha ko nari ngiye kagonga kanyuze he? Wambwira ko uyu mwana anyuze he?" Ati: "Mbonye umwana rwose, njye ntabwo ndi kubisobanukirwa neza." Aha ngaha barakwereka abapolisi bafashe irobo, aha ngaha barishyira mu muhanda ngo ryo rihagarike rifashe abantu, ariko ntirigeze bo barigendera. Uyu nguyu aravuga ati: "Afande, rwose nimuze muntabara." Ati: "Ngonze umuntu, none mbuze uwo muntu ahantu yari ari, umuntu nyobe ahantu agiye." Ubuke ko abapolisi bari barimo barinywera amayoga, barimo barakora n'ibintu by'uburaya. Nyagasani, uruza gukurikira akantu ku kantu kugira ino filime irangiye. Uyu nguyu aravuga ati: "Ni gute mwe mushinzwe kuyobora abaturage, hanyuma mwaba mushinzwe kuyobora abaturage n'abashoferi mukajya mu byanyu?" Ati: "Ntabwo mbyumva." Ati: "Mbwira neza uburyo ntabyumva." Undi aravuga ati: "Ariko nta kibazo cyabaye, ikibazo cyaba gihari mwambaza nkabafasha." Disi dore ka kana ahantu kaje kakibera, mama we wako yumvisha akana kari kurira, ari kajya gutabaza. Uyu mugabo nawe aravuga ati: "Si wa mwana aranumva." Uyu mumama aravuga ati: "Mwana wanjye," ati, "ngwino, kuba utakoze impanuka hariya nari nzi ko wamaze no kuba wapfa, ariko kuva ukiri muzima vayo, nta kibazo na kimwe gihari." Nyagasani, uyu mugabo ni nako yakomeje kugenda abwira polisi ati: "Mwa polisi mwe, mwebwe ibintu murimo murakora ntabwo ari byo." Nkutse ni agasobanuye k'urukundo. Abapolisi babiri barakundanye, barangije bibagirwa akazi kabo nyine baragata. Wowe vayo urebe aka gafilime kugira ngo ubashe kuba wamenya uburyo aka gafilime kagenze, uburyo katangiye ndetse n'uburyo kari buze kuba kasozwa. Ndagushishikariza kugira ngo uze kugumya kureba ino video igihe kirekire kugira ngo ubashe kubimenya. Uyu nguyu wese amubwira ati: "We genda utware imodoka yawe cyangwa tube twakwandikira, ibyo ngibyo ntabwo bitureba." Ati: "Twebwe icyo dupfa ni uko ari nta kibazo na kimwe kigeze kihaba." Ati: "Komeza." Uyu mugabo yabyaye abapolisi arabakebura, amaze kubakebura baramusuzugura. Undi nawe aravuga ati, umupolisi aramubwira ati: "Chérie," ati: "Uzi ikindi se?" Ati: "Nyamara ibintu turi gukora waretse tukazabikora muri vakansi, kuko twakora ibi bintu kandi turi mu kazi ntabwo ari byiza. Ntabwo ari byiza pe." Ati: "Dore inkuru yarakoze accident, ariko nyine ni uko ari nk'Imana ibibayemo." Ati: "Natwe twari bujye gufungwa." Uyu mugabo akomeza kugenda amubwira ati: "Nta kibazo rwose." Ati: "Nta kibazo, tugomba gukora ibintu byacu. Ibyo kumbwira ngo vakansi biki n'ibiki, vakansi nyine izagira ibivakansi." Undi nawe amubwira ati: "Oya rwose, ntabwo mbyumva." Ati: "Oh," ati, "nimba ubishaka," ati, "noneho reka tugende tubikore, ariko nitumara kubikora tugasoza uhita uza tujye mu kazi, tujye kuyobora bari abantu." Nyagasani, ntibyatinze, aha ngaha barakwereka ukuntu byatangiye. Wa mupolisi yaraje afata irobo hano ngaha, ni irobo, kandi murabizi ko amarobo nta bwenge bwinshi cyane aba afite. Nyine yaraje afata igitente, ikirobo, arangije agishyira aha ngaha ngo kijye mu muhanda, nicyo ngicyo kizajya gihagarika iki imodoka. Nyagasani, ariko abapolisi nabo sinzi ibyabo tu. Aba ngaba ni nako babigenje, barangije baraza hano barasomana, bigira mu rukundo rwabo nk'abantu nyine bari bakundanye, bari bamaze kuba babikemura. Aha ngaha barakora kari basi yari itwaye abanyeshuri, utunyeshuri tugiye ku ishuri, bari bakomeje mu muhanda. Wibuke ko ibintu biri kubera mu muhanda nta mupolisi urimo, kandi uyu muhanda nta n'ibyapa birimo biyobora abantu, oya ntabyo, uretse umupolisi wenyine ugenda ukayobora. Ku bantu bize amategeko y'umuhanda, murabizi yuko umupolisi asimbura ibimenyetso byose byo mu muhanda. Ahangaha barakwereka abana mu modoka, cya gitente nicyo cyabonye ibinyabiziga gitangira kuba cyaje cyagira ute cyahagarika abantu.